makuru n'ibitangazamakuru none ariko tushaka kuyasesengura. Se abantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango. No Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye ru. Ese Kongo yahise yishyurayo? Nayo iracyafite ibibazo Kongo ariko nta nubwo yiyumvamo East Africa. Kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda. Mu ivuriro Ever Life nahivurije umwijima, mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankoraho riraka n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike, bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi cyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'izi myororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Ever Life, icyizere cy'ubuzima. Twongeye kubasuhuza, turabifuriza kugira ibihe byiza abadukurikiye kuri Primo Media Rwanda. Ni umwanya w'ikiganiro cy'isesenguramakuru ku itariki 13 z'ukwa gatatu kwa 2024. Bwana Rashidi. Yes, Bwana Karinisha. Ukwezi kwagiye cyangwa kuracyari kubisi? Tugiye kugera muri mwatsi. Aya iyo wagutangiye bigaragara ko kukurangiza amahirwe aba ari menshi. Ushize nakubwiye umwaka urambwira ati reka ntawe. Umwaka wo biracyari bibisi. Abantu bahembwa kabiri mu kwezi rero bo ubungubu bayegereje guhembwa. Yes, nabikorera cyane. Si mu Rwanda barahaba bahembwa kabiri mu kwezi? Barahaba. Hari radiyo imwe nakozeho baduhembaga kabiri. Nanjye hari ikigo nigeze gukorera cyahembaga kabiri. Biba ari byiza kabisa. Yari sawa. Biryoshye. Ya ngayo nguko rero tugiye kuganira mu isesenguramakuru ry'uyu munsi. Dufite amakuru atari menshi ariko nanone akomakomeye. Harimo nk'urukiko rwanze ikirego cya Ingabire Victoire wasabaga ihanagura busembwa. Hari byabagamba na Rusagara nabo bahagaritse urubanza bari bareze mu Rwanda mu rukiko rw'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba. I Rubavu abuzukuru ba Shitani bishe umugore wari uvuye guhaha bamuteye icyuma rwose. Turaza no kureba uburyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abantu bakomeje kwibaza impamvu M23 yafashe utundi duce muri Kivu ya ruguru itarwanye. Ibi ngibi bikabikomeje no kubikora. Abaturage ba Rubero nabonye barimo baratabaza abasirikare bati mutube hafi na hano ishobora kubafata. Hanyuma turaza gusoreza kuri Trump na Biden byitezwe ko bazongera guhangana mu matora mu kwa 11 k'uyu mwaka. Umukino wo kwishyura rituru. Ntabwo tuzi ngo ni home game cyangwa ni home game, ariko ahangaha ho hazacu wambaye. Ya ngayo nguko ni makeye mu makuru yandi. Hari andi nagiye mbabwira ariko nayo turi bugende dukoramo gake gake twakubwira uko bimeze. Rashidi, yes, mukanya na navuye kwa Elia nsanga muri ofisi ye hari imiti myinshi cyane ku meza. Uriya y'uruganda rukoze nawe aba ari tayari guhita azana. Yego, ntangira kumubaza rero nibite, niko umuntu ufite imiti myinshi hano muri ofisi zawe se ni muri farumasi ko mbona ofisi wayihinduye iyi miti gusa byagenze bite? Agenda nyuriramo arambwira ati imiti ni mishyashije ejo bundi. Ati uko imodoka zigenda zisohoka ni nako aba bagomba kugenda asohoka amavuta cyangwa imiti yose ijyanye n'izo modoka. Yes. Ejo twaze tumubaza ibya hybride na imodoka za bateri, hanyuma n'imodoka za mazutu ijyanye na maintenance yazo. Bikubiye rero ni nka suite y'ibyo twamubazaga ejo. Reka tumuha akanya gato abanze namwe abasobanurire mwumve impamvu imodoka ishobora gupfa bikuye ku kuba nta kombinezo y'imiti cyangwa combination y'imiti yabayeho mu bijyanye no kuyisukura. Wowe ukamena amavuta gusa ya moteri kumva birahagije, kandi hari indi miti ibikenewe kugira ngo imodoka yabimere neza. Ibi bintu ni ingenzi kubyumva nubwo waba utaratunga imodoka, haba ubumenyi bukenewe kuko uzayitunga cyangwa uzahura n'undi muntu uyitunze, hari ubumenyi bukenewe kumenya kugira ngo umuntu atazakubeshya. Tubanze tumwumve tunamureba. Yego, Elia tubwire uko bimeze. Modoka
y'iki gihe ntago ari ya modoka bamena amavuta gusa ngo bahindure filitire bibe birangiye. Oya, ni modoka zifite ubundi buryo zikorerwamo maintenance. Modoka bahindura amavuta ya moteri, nyuma y'amavuta ya moteri hari indi miti ikoreshwa nayo mukoza muri moteri mbere y'uko igihe nk'igihe runaka umena amavuta uhindura amavuta, kuko amavuta yose agiye mu modoka ntagashiramo iyo bamena. Haragenda yuma agafunga mu buyunguruzo burimo imbere. Hakazagera igihe ukagihindura amavuta ya moteri, wowe uzi ko uri gukora maintenance neza ariko ya mavuta adasirikira neza muri moteri ngo akora akazi kayo. Kuko hari imiti yagenwe igomba kuzagisukuramo mu gihe runaka. Iyo utayikoresha irangirika. Hari imiti yagenwe mu koza amayeshampoma yazo. Amayeshampoma y'imodoka y'iki gihe nayo ajya agira uburyo aziba agafunga akajyamo imyanda. Iyo utajya ukoresha ya miti ngo iziburemo imbere bigera igihe bigafunga shampoma bikazana resistance muri fonctionnement ya moteri, moteri nabwo ikangirika kandi umena uhindura ya mavuta. Hari imiti bashyira mu matanka ya za essence mu buryo bwo gukora maintenance ya injecteur yayo. Nayo nubwo waba uhindura amavuta neza uhindura n'amafiltre ariko hari igihe kigera moteri igahagarara. Kubera ko za systeme zishinzwe kwinjizamo mazutu zarangiritse zo nta maintenance zibona, wowe nubwo ukora maintenance ya moteri bisanzwe ariko nabwo ukajya kubona ukabona moteri ihagaze. Ugasanga hari impamvu nyinshi zituma wari ufite imodoka nshya igasaza imburagihe cyangwa ikagira ibibazo bituma itinda muri garaje ikagorana kuyikora. Ariko biturutse ku kuba utarigeze umenya ya modoka uko bayimaintaininga byuzuye. Icyo gihe rero umuntu yaje atugana, ikintu cya mbere tumufasha, ikintu cya mbere tumusobanurira, ni ukubanza kumenya neza uko iyo modoka yitabwaho, uko ikoreshwa, ari nabyo akenshi biba bikubiye muri twa dutabo inganda zisohora ziba zakoze, kugira ngo aho imodoka yabiri hose ku isi uyitunze wese amenye uko yitaho, kuko imodoka ni igikoresho kigomba gukora igihe kinini kandi igakorera ahantu aho ariho hose bitewe n'uwayiguze. Ngibyo muri make Eliya wamwumvise. Eliya rero akorera hari igikondo dukunda kubabwira buri munsi. Dukunda kubabwira buri munsi. Eliya afite 0786 20 60 64 nawe wamuhamagara mukiganirira cyangwa akagufasha imodoka yawe ikagira ubuzima utandukanye nubwo yari ifite ubuzima bwiza. Ya wumvishe yari akadefo imodoka yawe itangiye kugira, muhamagare umubwire uti ko imodoka yanjye itari isanzwe yemeze gutyo, ubwo haba hari ikibazo runaka. Niba ngombwa ko akubwira ngo yizane ku igaraje azabikubwira. Niba ngombwa kukubwira ngo kora ibi n'ibi kirakemuka azabikubwira. Nabyo azabikubwira. Eliya ni w'Abanyarwanda, abereyeho Abanyarwanda no gufasha Abanyarwanda n'abaturarwanda. Ntutinye ibiciro biri hasi. Ya. Reka duhere ku rukiko rwanze ikirego cya Ingabire kihanagura gusembwa. Ya, mu rukiko rukuru. Urukiko rukuru ubusanzwe katumaze tubahe. Ubundi hanagura busembwa umuntu wese araryemerewe wakatiwe n'inkiko igihano kiri hejuru y'amezi atandatu kugira ngo ube wabona imirimo ya leta, kuko uzi ko itegeko ahenshi murabibona ntabwo umuntu wakatiwe igihano kiri hejuru y'amezi atandatu yemerewe imirimo ya leta nta nubwo yemerewe kwiyamamaza imyanya iyo ari yo yose yiyamamarizwa no kuba mu buyobozi bukuru bw'ishyaka. Rero ni ukuvuga ngo Ingabire ntabwo yemerewe kuba perezida w'ishyaka cyangwa vice perezida cyangwa umunyamabanga waryo. Ubwo rero yasabaga ihanagura busembwa kugira ngo ibyo bintu abyemerewe. N'undi munyarwanda wese rero arabyemerewe nk'uko biteganywa n'ingingo guhera kuri 245 y'itegeko yerekereye imiburanishirize y'imanza z'inshinja byaha, code procedure penale. Ingabire rero ubundi yanayongeye muri background. Ubundi aba ni urukiko rukuru rutanga ihanagura busembwa rwonyine nirwo rufite iyo competence mu manza za gisivili. Kuba civili uwaboneye ku rukiko ku munkiko za gisirikare arwa yaka urukiko rukuru rwa gisirikare. Kugira ngo rero wake ihanagura busembwa ni ukuba umaze imyaka itanu icyemezo gifashwe ntakuka. Mushobora kuburana ukaburana igihano igihano ni ushobora kuburana bakagukatira ihazabu gusa no kwishyura, nabwo wahamijwe icyaha ntufungwe ariko ukazatanga ihazabu. Ni ukuvuga ngo igihe
icyo cyemezo cy'urukiko cy'abayitegeko iyo washyize imyaka 5 nibwo wemerewe no mu gihe wafunguwe by'agateganyo bya burundu nabwo utegereza imyaka 5 hanze kugira ngo usabe iryo hanagura busembwa iki kintu rero mu cyumvire neza n'icyo turi bugarukeho cyane cy'imyaka 5 yego Ingabire rero barabizi yafunguye muri 2018 imyaka 5 ku mbabazi za president Paul Kagame za president wa Republika Paul Kagame imyaka 5 rero we urumva ubaze yaba ishize yararangiye usaye itegeko ririya ryerekeye imibonesha y'imanza zitinja byavuga ko ugomba kuba waragaragaje imyitwarire myiza wandikira urukiko rukuru rwa gisivile igihe waboneye mu nkiko za gisivile ugakora umwanzuro wawe ukohereza mu rukiko rukuru urukiko rukuru icyo gihe ruhita rubyereka ubushinjacyaha nabwo bukitegura urwo rubanza ugashaka bimenyetso mukazaza kuburana ubushinjacyaha bukuru wabufite ukwezi kumwe ko kwiga kuri iyo dosiye iburanisha rero ryarabaye ibyo ntabwo turi bugarukemo ryabaye twabivuzeho ryabaye tariki ya 14 z'ukwezi kwa kabiri kuri Saint Valentin Ingabire araburana bavuga ko bazafata umwanzuro kuri 13 z'ukwa gatatu ukwezi kumwe gushize icyo gihe twabigarutseho tuvuga ibyo ubushinjacyaha bwavugaga uvuga ati Ingabire ntabwo yitwaye neza kuko ibyo yategekwaga n'iteka rya president ari mu bimbabazi byo kwitaba ntabwo yitabye uko bikwiye ubushinjacyaha buti Ingabire nta myitwarire myiza yagize kuko RIB yagiye imuhamagaza inshuro nyinshi afiteyo n'ibindi birego ari gukorwaho iperereza bavugana na dosiye ya Theo ngo iby'imyigaragambyo bavuga iby'ibitero byo mu Kinigi banavuga ibyo gushinga no guhagararira amashyaka arimo Darifa umurinzi naryarindi byo mu Burundi FDU inkingi ngo yagaragaye nka president kuko ngo hari amatangazo yagiye asinya nka president kandi umuntu wakati abatemerewe kugaragara mu buyobozi bw'ishyaka cyane ko nayo mashyaka atemerewe gukorera mu Rwanda Ingabire rero ibyo ngibyo yabyisobanuyeho birarangira none umucamanza rero ubwo tugeze uno munsi kuko ibyemezo byafashwe uno munsi ntaho bihuriye n'ibyaburanywe ruvuga ngo imbogamizi urukiko rwashingiyeho rwima Ingabire Victoire Muhoza ihanagura busembwa ntaho rihuriye n'imbogamizi ubushinja cyahabwa rigaragaje yego umva ahantu ikibazo kibereye umucamanza yarabajije Ingabire ati nibyo koko imyaka 5 urayujuje ariko se ko hari iteka rya president ari gufungura riteganya ko hari ibyo ugomba kubahiriza kugeza igihe uri kuzarangiriza igihano iyo uri muri gereza yego ibyo byo urabivugaho iki Ingabire ubwo ibyo birimo bya bindi wahereye kwita umushinjacyaha ya katubigarukeho ibyo yari yategetswe ko ari ukwereka mu minsi 15 umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze aho atuye umudugudu akagari umurenge n'akarere ko atuye akabimwereka mu minsi 15 ibyo yarabikoze none akajya nitaba umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze nibura rimwe mu kwezi ku munsi wagenwe n'umushinjacyaha cyangwa nibwo n'umushinjacyaha none uwo munsi uritabye ku kwezi witabye ukundi kubazo ukundi kwezi wenda ugize impamvu birantega ugomba kumwandikira mbere y'iminsi 3 yuko wa munsi utazaboneka wa munsi twari dusanzwe mwitabiraho ndabona haje impamvu zibizeye akagusubiza muri iyo minsi 3 iyo atagusubije urabizi itegeko rivuga kuri umuntu atagusubije aba yemeye yego Ingabire rero bati ntabwo wigeze witaba uko biteganye uko iryo teka rya president ryabivugaga Ingabire ati igihe ntitabye ni igihe cyo muri covid ati ndicuro nabaga nibagiwe gusinya ariko iyo nasubiragayo banyemeraga ko nsinya naho gushize nari nitabye icyo kirakemuka ikindi ubushinjacyaha bwagaragazaga niti hari ibyaha bikomeye bitakwiye uwabikoze wabihamijwe n'urukiko adakwiye guhabwa ihanagurwa gusembwa bagashingira ku nyandiko z'umuhanga witwa Paul bagashingira ku manza zo mu Bufaransa zabaye no muri Canada ariko ahangaha Maitre Gatera Gashabana yaravuze bati ntabwo tugendera ku bintu bya jurisprudence z'imanza zaciwe hanze n'inyandiko z'abanyamategeko mu gihe dufite itegeko ritomoye kuri iki kintu rivuga ko umuntu wese ufite ibyo yemeye umuntu wese ufite wujuje ibisabwa akwiye kubona ihanagura busembwa ati rero mu gihe itegeko ryacu ritashyizemo icyo kintu cyo gushyiramo za ntuza za exception ati kuki murajya kureba ibyo ahandi kandi dufite itegeko ritomoye icyo nacyo aba aragisubije neza ariko umushinjacyaha rero twari tugarutse hahandi yabajije Ingabire ati nibyo koko itanu imyaka 5 urayujuje usohotse hanze kuko iyo undi utanze iki kirego icya mbere bareba niba wujuje koko ya myaka 5 atari ko iteka rivuga ko wagakwiye gukomeza kubahiriza biriya usabwa bya bindi nyine n'iteka yego kandi uracyafite igihe cyo kubyubahiriza byo urabivugaho iki Ingabire ati rero tureke kureba iri tegeko iri teka rya president turebe itegeko
iyerarishi y'amategeko kuko amategeko akurikirana arutanwa yes kuko abantu tegeko nshinga kiraho amasezerano mpuzamahanga kugeraho n'amategeko asanga itegeko ngenga yes n'amategeko asanga none iteka riza nko kumwanya wa gatanu niba tarwa kane nkuko biteganywa n'ingingo ya 95 y'itegeko nshinga y'u Rwanda 95 cyajana 85 aya 95 ubusumbane bw'amategeko n'uvu 95 yeah yego yo Diego reka dukomereza aho ngaho ingabire asubiza ko wakwiye kureba itegeko aho kureba iteka kuko iteka riri munsi y'itegeko ati ntabwo wafata icyemezo ushingiye ku iteka kandi dufite itegeko kandi bikaba biteganywa n'itegeko risumba yandi itegeko nshinga yego camanza ati nuko uko ugisubije ati umwunganizi wawe Metre Gatera Gashabana nawe ati nuko nguko ntago turi burebe iteka ati izo ntampaka zihari ntago twari biteka dufite itegeko umucamanza ahindura ushinja cyaha afata cyakibazo uko kibajije akibaza ubushinja cyaha ati cyo murakivugaho iki kuba ingabire hari bya gisabwa n'iteka rya musohoye ariko mukavuga ko yujuje imyaka 5 yo kuba yaza kwaka ihanagura busembwa umushinja cyaha ati turabyumva kimwe n'uruhande rwa ingabire imyaka 5 arayujuje ati nta mpamvu yo kureba iteka mureke turebe itegeko ubwo bivuze ko ubushinja cyaha bwemeraga ko ingabire yujuje yahabwa ko yujuje ibyatuma yaka asabwa busembwa batarabyujije ibyatuma yaka ati turebe kuzindi mpamvu zatuma tubumwema yego uyu munsi rero mu rubanza umucamanza araza ati ibyo byose ubushinja cyaha bwavuze nibyo ruhande rwa ingabire rwisobanuyeho ibyo tubireke ahubwo ingabire wowe nta hanagura busembwa ukwiye dushingiye ku iteka rya president baracyagaruka iteka n'itegeko oya iteka yahisewe ari ngo umucamanza aravuze ati iteka niryo turi kureba iteka reka niryo turebe rero nicyo cyatunguye abantu bose mu rukiko na ingabire ati nibyo mba mvuga ati ntabwo amategeko hano yubahirizwa ingabire ati ibintu twabyumvikanagaho n'ubushinja cyaha ko nujuje ibisabwa kugira ngo nake yego ariko umucamanza we ashingiye ku kintu kiri mu ariko umucamanza nabwo yatanze impamvu iteka umucamanza nta mpamvu yatanze umushinja cyaha ngaho ntabwo yabwiye aba bantu se ati musubire kwiga amategeko burase se nkacyabavuze kabisa kuko umushinja cyaha bugaragaje intege nke bugiye no kugaragaza isura mbi ubusanzwe se ntabwo Je ntabwo ndi kumva uburyo wa mugani nangiye kubera ko nari umunyamategeko iteka rya gihejuru y'itegeko. Je rero nakoresheje logique. None se urajya kumuha ihanagura busembwa uburyo umutegeke kubahiriza bimwe muri rya teka. Kuri njyewe niko nabitekereje. Kuko niba muha ihanagura busembwa. Araba ihanagura busembwa bivuze ko urabura umwere nk'umwana wavutse uno munsi. Nta cyaha afite. Tureke bimwe bya Adamu. Yego nimo ndabyumva. Yego nimo ndabyumva. Arababaye umwere bivuze ko uraba umutegetse kutazongera kwitaba wa mushinja cyaha yitabaga buri kwezi kuko agomba kumwitaba kugeza 2025 igihe ya myaka 15 bakati bagomba kuzarangirira ubwo rero n'umuhanagura busembwa ngo narahabwa iyo hanagura busembwa kugeza nahabwa hanagura busembwa uyu munsi bizabira birangije bya rya teka ryavugaga ko agomba kwitaba yego kugeza 2025 kuko ari bwo igihano cye yakatiwe cyari kuzarangira nubwo yahawe imbabazi kitarangiye ni ukuvuga ngo ingabire mu magambo make iyo uyu munsi ahabwe hanagura busembwa kikaba icyemezo cy'urukiko mu gitondo afite pasiporo ye yari kubyuka ajya ku kibuga cy'indege yari kubyuka yakaviza akajya ku kibuga cy'indege agasohoka igihugu nta muntu asabye uburenganzira mu gihe rya teka rya perezida ryo rimubwira ngo kugira ngo usohoke igihugu ugomba kwandikira minisitiri w'ubutabera akakwemerera cyangwa akakwangira kuziko no mu myaka yashize yigeze kubisaba ntibyakunda yabona igisubizo ruvuga ngo iyo ahanubwa ihanagura busembwa nta kintu na kimwe cyari yateka cyari kuba kikimureba kandi iteka ryo rigikomeje ritararangira hakaba ikibazo rero tuvuze ko ku bushinja cyaha butashoje cyane bukumva ibintu kimwe n'uruhande rwa ingabire navuga ko ntago ikibazo kwari kubyumva kimwe kuko umuntu wese umutunguye ukamubaza niko yagusubiza yakubwira ko tugomba kureba iyerarishi y'amategeko ariko ntago bagiye muri rya teka ngo basesengure barebe ibirimo no ku ruhande rwa ingabire nabo nuko nabo ntago bagiye kuri rya teka
ngo barisese ngo barebe cyangwa bo bakaba baraje mu rukiko ariko still urumva arakagobeko bo bafite ariko still urumva iteka rishumye itegeko iteka ni logique y'umucamanza yego iyi ni logique y'umucamanza bara niba ari logique ariko ntago bisobanuye ko undi hano iteka ridasumye itegeko kuko itegeko ryateganyaga ko buhabwa baratwunganira mu mategeko y'u Rwanda hari rumu umucamanza imuha yo gukoresha ubushobozi icyo cyenda kizi yo gukoresha ubushobozi ahagarero nicyo cyakoreshejwe gusa biraha isura mbi ubutabera mu Rwanda bitewe n'ubushinjacyaha ntabwo bwashoye no ku Rwanda rwa Ingabire navuga ko Ingabire bo bakazanye ari nk'akagomeko kabo twebwe turazana itegeko ntabwo turimuzana iteka kandi birumvikana biri ubwo iyo rumu y'umucamanza niyo yonyine ikemuye iki kintu ikemuye iki kintu ariko rero ku ruhande rw'aba Ingabire nabo urumva ugende kuri yerarishi y'amategeko umucamanza nabo bamugani yaba adafite ako kantu yashoboraga kwibesha akavuga ati wa mugani itegeko niryo riri hejuru experience ikindi ku ruhande rw'aba Ingabire rirateka rivuga ko ibyo yategetswe bigomba gukurikizwa kugeza igihe icyo gihe runaka cyangwa basha kwifuza ko bihinduka cyangwa bivanwaho bandikira perezida wa Repubulika bakamenyesha ministri w'ubutabera akagira inama perezida wa Repubulika nabo icyo kintu ntago bagikoze urumva nabo bari bafite rumu yo gukuraho iyo nzitizi nabo ntayo bakoze ku mpande zombi gusoma no gusengura iri tegeko byabaye bice ubwo rero niba myumva neza ashingiwe kuri iri teka umucamanza yifashishije agashyiramo niyo logique bisobanuye ko 2025 nibigera Ingabire azongera kuregera ihanagura gusenga cyangwa zongera 2030 nyuma ya kare itegeko rivuga ko utegereza imyaka 5 ruvuga ngo iri 2025 nibirangira igihe cye nikirangira azatagira ni imyaka 5 yo kwigaragaza neza muri society ahangaha rero niho ubwo nuko ngo ntagazaba kirebwa na bya bintu byo kwitaba umucamanza umushinjacyaha nako yego bira byo ntago bizaba bikimureba no gusaba uburuhushya ashaka azajya giburayi agaruke ajye hehe ariko ategereza imyaka 5 kugira ngo ajye kongera kuregera ihanagura busenga uruvuga ngo ajye kumara imyaka 6 atemerewe kuvuga kuri politiki kugira ngo bitazamugonga muri 2030 yes kugira ngo nibyo muri make ubu Ingabire ntago yishimiye umwanzuro w'urukiko avuga ko we ajya gukurikiza ariya tegeko ryerekeye imyumvire y'imanza y'icinja byaha agategereza imyaka 2 akajya kujurira ariko ushingiye ku cyemezo cy'umucamanza numva ntashingiro bizaba bifite yavuze ati narababwiye ko ndi mutarambirwa ndashaka ko twubaka igihugu kigendera ku mategeko ati nta muntu ugomba kuba hejuru y'amategeko mu gihugu cyacu ya ngibyo ati naregeye inkiko zigenda ati nakoresha uburyo bwose bugaragaza ko ndengana ndegera urukiko rwa East Africa rungira umwere ati ibi byose nibyo ndi bushingireho nongera kugira ibyo ngaragaza nakubwiye inyungu y'ibi ngibi kuri Ingabire biramugarura mu binyamakuru nuvuga ngo inkuru zose zajya zandikwa ku matora y'u Rwanda Ingabire azageza munsi muri shite bavuga ati yangiwe kwiyamamaza kubera izi mpamvu zinize nawe ni umubare aba yarakoze kugira ngo ataza kubura ku ruhando rwa politiki kutavugwa kugira ngo bise ataza kuzima nkuko twagiye tubona hari abazima kako karamufasha kugira ngo kuri Ingabire ni ibingi bitwavuga nibyo muri make ubwo ni ukuvuga ko nta handi yemerewe kujuririra iki cyemezo cy'urukiko rukuru ntaho kuko urukiko rukuru ni rwo rufite competence yo ihanagura ubusembwa kandi uteganya imyaka 2 nubwo we byagaragaye ko imyaka 5 ubwo yo kurebwaho itaragerwaho muri nicyo kingenzi byabagamba na Rusagara bahagaritse urubanza bari baratangije mu rukiko rwa Afrika y'Iburasirazuba aba murabibuka Tom byabagamba wahoze ari colonel mu gisirikare cy'u Rwanda n'uwahoze ari retired brigadier general Frank Rusagara bahoze mu gisirikare cy'u Rwanda bakuye ikirego cyabo mu rukiko rw'ubutabera rwa East Africa aho bari bajuriye igihano bahawe bombi bakatiwe imyaka 15 mu Rwanda bamaze guhamwa n'icyaha cyo gukwirakwiza ibihuha bagamije gukangurira abaturage kwigomeka kuri guverinoma yashyizweho gutunga imbunda mu buryo butemewe n'amategeko no gukora ibikorwa bigamije guhindanya isura y'igihugu aba bagabo rero bari bitabaje urukiko rw'akarere nyuma yo kunanirwa inzira zose zemewe n'amategeko mu Rwanda nkuko The New Times yabyanditse aba bagabo uribuka ko bari bajuriye mu byifuzo byabo basabaga ko nka Colonel Tom Byabagamba yasabaga ko yasubizwa impeta za gisirikare bose ndabusaga
Rusagara we yari yaragiye ariko no muzabukora afite brigadier general. Eh. Bari batwe eh bari baratanze iki cyifuzo rero mu 2020 basaba ko ibihano bahawe byakurwaho. Bari baranyuze ku munyamategeko wabo witwa Michael Osundwa ariko bakavuga ko ifungwa ryabo ridakurikije amategeko kandi ari ukurenga ku ngingo ya 6 ya 7 n'iya 8 y'amasezerano ashyiraho East African Community. Agasaba nkabya bagamba yasabagura urukiko guhatira u Rwanda kumusubiza umwanya we mu gisirikare adatakaje petri. Komeza. Kuri uyu wa 3 rero babinyujije nanone kuri uriya munyamategeko wabo Osundwa bombi basabye East African Court of Justice guhagarika icyifuzo cyabo ntibatangaje impamvu zatumye bahitamo kurekura urubanza. None ni impamvu zabo. Ngiye. Ibyo aba bagabo bombi barakomeye barakomeye yaba mu muryango yaba mu byo bakoze mu gisirikare yego bahisemo kureka urubanza rwabo barafite muri East African Court of Justice ubundi cyo wakwibaza urukiko ari cyo rwari bubafasha ntabwo ndabona ikintu na kimwe umuntu waregera urukiko rwamufashije icyo rufasha no buryo buri morale nkabira ingabire yavugaga ukumva gusa ngo yes hano mwarantsinze ariko kurundi rwego nagaragarijwe ko ndumwere ndengana nicyo ngicyo gusa kuko rwa rukiko ntago rugira enforcement ntago rwaza ngo rutegeke nabahesha b'inkiko rugira ngo nibari imitungo baze bagurisha bakwishyure ntaki ntago rugira gereza ntago rugira iki wo nuko kwerekana uburyo buri morali gusa ngo urumwere barare rico nabona abo barukuyemo kubera bindi zindi mpamvu ariko zitari zabo ko nabo ako kantu babagakeneye bashobaga kuba baganirijwe wenda kandi ukurikije wenda byabagamba ngira ngo we ntabwo yagiye avugwaho ushaka gutoroka kugira gute we byari bigoranye n'abagusagara nabo mu rukiko kuntu bagiye baburana umvaga ko ari ibintu byo kugira gute byo guhangana mu rukiko rwa gisirikare bishoboke ko wenda baba baganirijwe hari ubundi buryo bwa buzacamo bakaba babona nk'imbabazi iki bakaba bafunga kuko nk'abusagara we yageze mu zabukuru na byabagamba yese twagiye tubona imbabazi zitandukanye zitangwa zitangwa kandi ubu ngubu ibintu byaranagabanyijwe kondisiyo zari zihari mu mategeko mashya yavuguruwe bashobora kuba babaganirizwa bagahabwa imbabazi bakanashimirwa wenda ibyo bakoze n'ubwo barataye umurongo nicyo naho ubundi rurarukiko kururegera yes bihesha isura mbi igihugu ariko wowe ubikoze nta kintu kwa bene igihugu bakomeza kurega igihugu cyabo muri urwo rukiko bikomeza bigaragaza n'indi sura y'ubutabera kandi tubibutsa ko muri uku kwezi mu cyumweru gitaha cyangwa gikurikira gitaha nibwo umukire cyangwa umushoramari Mironko azatangira nawe kuburana yishyuza za miliyari ze urazizi yego rubanza rwa Mironko ruri mu manza zavuzwe cyane rwose nubwo azatangira kuruburana rero nawe ni ukureba niba azakurayo cyangwa niba ruzagumayo kuko urabizi ko Rujugiro yagiye hari aratsinda ariko ntacyo byamufashije na Ingabire hari n'abandi hari n'abandi ahubwo hari b'abanyarwanda 150 bo ngo bari bareze ibiti bariya nabo ngo gufungwa bidakurikije amategeko ya menya bo batarabaha itariki yo kuburana ya nibingi nicyo ngicyo urazi ko Rwanda ku rukiko rwa Afrika rwo menya rwaravuye mu rutakiro umunyamuryango nukongera umuntu akareba neza ariko bishoboke ko rutakiro umunyamuryango ya ngibyo muri makeya ibyo uru rubanza rw'aba bagabo nta kindi ubwo n'ugutegereza wa mugani wa Rashid niba hashobora kubaho izindi nzira zanyurwamo kugira ngo bashimirwe byo bakoze cyangwa se bahabwa imbabazi byo byose ni ibintu bishoboka ariko aya bari amasomo aya bari amasomo kurikiza abantu bari bakomeye buriya byabagambara igihe cyageze ibivugwa hano hanze umuryango wabo ari munini cyane mu butegetsi inzego zo yego mu butegetsi sinzi umuntu ugeze kuvuga ngo arigenge bajyaga muri pose bakavuga ati turuhuke n'igihugu kiruhuke kubera ngo kuntu turi benshi ya byabagamba ari umuntu ukomeye cyane abamuzi icyo gihe nabo barusagara se ntabwo ari abo muri famiye imwe yee nimwe nimwe birusagara we na mbere y'uko buriya ngoza mu Rwanda yari akomeye muri ministeri y'ubutabera muri Uganda NRI imaze gufata igihugu yabaye se no mu nzego z'ubutabera bwa gisirikare na ya nayo uyu rukiko rwa gisirikare yakoze ibintu byinshi cyane mu gisirikare yabagamba we ego yanabaye military attaché mu gihugu mu bwami bw'Ubwongereza muri ambasade rushinzwe bya gisirikare akoze imirimo myinshi cyane ntabwo wayibara ngo irangize hano mu gisirikare cy'u Rwanda kugira agere kuri rapete rya general byabagamba we ahanini kariyeri ye no kurinda umukuru w'igihugu
ariko bite byariye to na Jure Mutabazi si wamukatiye burundu se eh ntabwo yajuriye yarajuriye bayigumisha sabonye ko nabantu bamuzanye ejo bundi Uganda yabarekuye bashobora kumuzana ya reka yego ibyaha biba bikomeye reka tunyarukire Rubavu Rubavu uyu mutwe cyangwa se agatsiko k'abantu polisi ntabwo ijya yemera ko aba bantu babuzukuru ba shitani babaho narakubwiye niyibafashe polisi igihe yabyemera ikemera ko abantu bafite itsinda cyangwa agatsiko cyangwa umutwe nk'uyu nguyu witwa buzukuru ba shitani ejo muri twabonye n'abarepublika ni igihe abajyanye mu rukiko bafite ibimenyetso bigaragaza ko koko bashinze umutwe w'ubugizi bwa nabi mu gihe rero byo none ubyo biremereye mu gihe rero ibafati bajyana mu nzererezi na hehe ikomeza kugaragaza ko uwo mutwe utabaho aba buzukuru ba shitani ejo nibwo twavugaga abarepublika ni mu kinigi n'abapublika mu kinigi hariya imusanze ubu rero aba buzukuru ba shitani baraye bishe umugore waruvuye guhaha ni inkuru yavuzweho cyane mu bitangazamakuru n'ibinyamakuru bitandukanye ariko hari mugenzi wacu Eric Nshimiyimana ukorera hari mu karere ka Rubavu reka tumusiganuze Eric mwiriwe neza Karinija ndi kumwe na Rashidi Rashidi nawe aragusuhuza okay Rashidi musuhuze cyane hanyuma twari turi kuri inkuru y'aba bantu bitwa buzukuru ba shitani hari amakuru avuga ko barayibisha umugore w'imyaka 34 mu byukuri byagenze bite amakuru ufite amakuru natwe twavanye kuri tere mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu nuko byabaye mu masaha ya hagati ya saa moya na saa moya n'igice z'umugoroba washize ubwo umubyeyi yaturutse mu rugo agiye guhaha ino yaraje kugura makara ndetse n'utundi tuntu two guhuza ngo atekere abana urumva umugabo we yarari mu rugo n'ahantu utakweme utapfa kuvuga yuko ibyo bintu byabera icyambere ni imbere y'isantre na umuntu avuga yuko ni imbere y'amazu y'ubucuruzi none yarageze no hamwe n'amarembo yahatuye amakuru abaturage baduhaye gusa atigeze yemezwa n'urwego runaka nuko ngo uyu mubyeyi ubwo yaravuye aho ngaho guhaha yabonye abagabo bari babiri bavuye kwiba bari bavuye kwiba mu gipangu begeranye bahana imbibe ariko umuzamu waho abatesheje bariruka urumva kubera ko yararimo agenda murika agatelefone bahita batekereza kubwo yaba yababonye isura yabamenye niko kumufata mwaramuniga undamutera icyuma kumutsi wo mu ijosi noneho urumva muri uko kumutera icyuma yagerageje nko gutaka ariko umumotari twaganiriye atubwira yuko ariwe wabashije kumva umuntu ameze nk'utatse ariko acana moto amuritse abateye amatara ya moto abona nibwo bahise bamurekura yikubise hasi nabo barirukanka nyerondo w'umwuga bagerageza kubirukankaho gusa nta makuru aremezwa yuko hari ababa babashije gufatwa na twari dufite ikinyamakuru Taarifa imbere yacu cyanditse ko nyuma yuko bibaye hakozwe umukwabu na polisi ukaza gufatirwamo abantu bane bakekwaho ngo ubwo bugizi bwa nabi hanyuma reka tugaruke gato kuri aba buzukuru ba shitani ubundi aba buzukuru ba shitani ni abantu bafite imbaraga ki iyo tubivuga umwaka ugashira ibiri gashira nibuka ko senateri Esperance yasuye ako karere akavuga ati icyo kibazo cy'abuzukuru ba shitani ubundi ni aba ni bantu ki ni bande ni abantu bafite umwitozo n'abantu ni bantu ki umuntu yavuga ko hari agatsiko k'insoresore z'abagizi ba nabi cyo bakora ni ukwiba no kwambura ariko noneho ugenda ugasanga bo rimwe na rimwe urumva ni uku kwambura baguteye ikiboko reka tubivuge muri ubwo buryo hahandi yo babonye yuko nawe hari igihe muhura wabarusha imbaraga ntabwo baba bakikwambuye ushije imbaraga urumva nyine bisaba kurwana nabo nyine icyo gihe ariko akenshi baba ari benshi nyine nabo bakuruta nibwo bakwataka ikindi twagenda usange iyo ari umugore cyangwa umukobwa akunda kwatakwa noneho n'abana batoya umuntu yavuga ko ari utwana dutoya handi basaba kukubwira bati ibyo ufite shyira hasi ariyo mpamvu bamwe bavugaga bati
byabaye mu buryo butunguranye kuko ntago bigeze babasha kugundagurana kuko iyo bagundagurana umugani aho ngaho hari hari abantu bari kubyumva umuntu avuga ko bitigeze bibaho ari nayo mpamvu umuntu avuga ati ariko icyo mbona ni kimwe ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bugerageza kugaragaza kenshi ko kuvuga iryo zina ngo abuzukuru ba Satani ari ukugerageza guhereza imbaraga abo bagizi ba nabi no gushaka kugira ngo niho guhereza imbaraga iryo zina mu by'ukuri njye ku giti cyanjye sanga ubuyobozi butagakwiriye kuvuga ngo bugiye kurwana n'izina runaka ahubwo bwagakwiriye gushyira imbaraga mu kurwana n'ibikorwa bibi byabo. Donc muri make uyu mutwe ukomeza kwimonogoza kubera ko abayobozi bawuca amazi bakanaca amazi ibikorwa byawe. Yego. Oya ntago baca amazi ibikorwa byawe. Ubuyobozi bwo bushyira imbaraga mu kurwana n'iki no kuvuga ngo iryo zina mureke kuvuga bo buzukuru ngo ni ukubaha imbaraga ni ibiki urumva ariko bwadukwiriye kurwana n'iki na bya bikorwa bibi byawe. Icya mbere babashije kurwana na bya bikorwa bibi ntabwo nabo bantu twababona. Nasa Kofi Krame ubundi nkamwe mubegereye muturiye aho ngaho mubwirwa n'iki ko ari umutwe ufite umuyobozi bafite ahantu baba agatsiko hazwi mwemezwa gute ko ari uwo mutwe ko abantu bakoze ubwo bugizi bwa nabi bose baba bavuye mu buzukuru ba Shitani. No ntabwo bavuga yuko ari abantu kuko nta UPI bafite bacumbitsemo ngo uvuge ngo barahangaha ariko mirenge babamo n'uduce bakunda kwamburiramo turazwe ariyo mpamvu umuntu ashobora kuvuga ati aba bantu bakunda kwibanda ahangaha ari nacyo abaturage basaba bati hagakwiriye kongerwamo imbaraga mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu kubahashya. Ese ubwo umuntu wambuwe irubavu wese cyangwa ugizweho ingaruka n'abagizi ba nabi ntibizajya byitirirwa ababuzukuru? Ni bya bindi iyo ugeze muri Nyabugogo ukwambuye uvuga ko ari umumarine. Ese ubundi havuzwe ngo kwera yuko ahita ajya mu gishanga. Ejo bundi havuzwe inkuru yuko ngo bibye na gavana bamwiba telefone ibyo bintu bigeze ubyumvaho? Gavana yabitewe utwatsi. Eh, akoze ibyo byaturutse. So nuko ngo ntago burya ntanduri ivugira ubusa ku musozi. Ushaka kutaba ngo byaturutse aha. Kubera yuko nyiri ubwite buryo iyo yahakanye ikintu sino ngo kugenda ngo we ngukemeze. Yego. Nta nuza icyo gihe ugiye kucyemeza kandi nta kintu na kimwe ushingiyeho. Kwa nyiri ubwite atacyemeje afite impamvu hari nubwo hari ibindi bintu we abayanga kugira ngo batavuga bati ibi bintu kubera iki wenda bari gushyiramo imbaraga nuko ari runaka wibwe kandi mu gihe twe duhora twibwa ntihashyirwemo imbaraga nk'izi. Umuntu abivuga ko muri ubwo buryo hashize igihe hari umukwabu ujya uba mu mujyi wa Rubavu wihariye wo gushaka abuzukuru ba Shitani cyangwa bimwe bisanzwe uyu munsi bakazima ejo bakagaruka bityo. Igihe umuntu avuga yuko bamaze igihe abaturage batekanye nk'igihe habayeho cya kantu ko kuba mu nzego z'umutekano zayashatse kuzirwanya. Iyo hari umwuzukuru washatse kuzirwanya cyangwa umugizi wa nabi bakumva batangiye gukorwamo abaturage bamara igihe bafite agahenge nyine kuko burya hari ikintu nta kintu gikundwa nk'ubuzima. Ariko ni abantu bazwi batuye aho bavukiye aho bashatse umwe umwe bamubona bakamumenya bakamufata. Biragoye kuko akenshi uzajya usange mu minsi yashize twabonye Mike Karangwa ari gutaka muri cya gihe cya Tour du Rwanda bazi na ngo n'imodoka bayimennye ibirahuri ntabwo icyo bivuze ni iki si uko n'ahandi ubwo bujura butaba. Ariko ese kubera iki noneho ko ugenda ugasanga bufite imbaraga? Ni ukuvuga ngo rero haba hari icyuho muke muri yaba munavuga ko hari icyuho mu buryo bwo kubasha guhangana n'ibikorwa bibi by'abo bantu. Ese Kofi uretse mu mujyi wa Gisenyi hari ahandi hantu muri ako karere ka Rubavu hagaragara abo babuzukuru? Erega aho byabere si mu mujyi wa Gisenyi ni mu murenge wa Rubavu. Nubwo nawo murenge umuntu yavuga ko umujyi uri kwagukiramo. Yego. Bya kabiri urabona haya habaga inkambi y'abantu bahuye n'impunzi mu Rugerero. Mu murenge wa Rugerero. Yego. Hariya wowe ubwawe ntago ushobora kuhinyuza guhera saa moya z'umugoroba uri n'amaguru wenda ngo uhave umanuka hariya muri kaburimbo. Si muri kaburimbo
ngo ugere mu gisa hepfo mu gisa mu gisurenze rya korosi riri aho ngaho kuri elektrogazi niba ari kuri elektrogazi oh kuri WhatsApp ntabwo aho wahinyuze ngo ugende ugere hepfo mahoro ntabwo bishoboka eh yes bajya yishwa nyura bose bavuga uko bambuwe nyine urakoze cyane Kofi sasa na murakoze cyane kanija ndashye amubise muvandimwe polisi yanamuhoranye ko ari ufite amanota menshi aka kantu kayiciyemo gute ejo hundi ariko ngo vice president wa sena ajyayo dore ko nabonaga n'inkuru ivuga ko ariho avuka yego ngo hari umukomanda umwe niba ari umukomanda niba ari umuyobozi wa polisi muri karagacu ngo yaravuze ati icyo cyo kindekere ati cyo kigiye guhinduka amateka none ahubwo gikomeje kubaka amateka ahubwo kikiye mwubakiye kuko uribuka polisi mu minsi ishize hari ibibazo byo kwiba insinga n'iki yego abana kiriya kintu yagikozeho kandi yagikozeho turabibona ariko ikibazo cy'abuzu kuri washitane kimaze igihe pe kandi ukabona ni ikibazo kigenda gikura kuko niba abuzu kuri washitane baje bakubaka izina ku buryo bica umuntu ku manywa kuko sinzi niba wasomye inkuru ya bwiza yari ifite umutwe ugira ngo uvuga uti nibyo koko urwanda rurarinzwe kumbe bizarwa atari ko barimo imbere ntabwo batekanye vo buturage hari yaravuga ati dufite ibibazo by'umutekano imbere y'igihugu kandi byumvikana uburyo ababuzukuru bashitana n'abantu bagiye kumara imyaka ukumva rero n'ubuyobozi nk'uko Kofi abivuze urakivuga iki kibazo batari kuryoza ina kugera aho ejo wundi inkuru ije ivuga ngo bibye guverinere telefone aho yari yicaye guverinere azanyomoza ko nta telefone yibwe ariko ntiyagira icyavuga kuri abo bantu kandi nabo ziko ari ikibazo gihe ngende kwibaza nari nakibaje Kofi aho umuntu wese uzajya wiba muri Rubavu ntibazajya bamwita ko ari umwuzukuru wa kwiba bikambara etikete y'ubwuzukuru bwa shitani buriya ahubwo benshi bari kwiba ntagara ubwuzukuru wa shitani ariko kubera ko hari umutaka uhari utwikiriye abantu buri bitanga icyo ku muntu wese wakwiba agashyirwa muri uwo mutaka cyangwa undi ariko birimbutse bawurimbuye uwo mutwe bakawukuraho umuntu wakwiba yajya afatwa ku giti cye ariko ubu ngubu kubera ko umutwe uhari hari ugizwe n'abajura n'abagizi ba nabi umuntu wese wakwiba ni ukujya kumushakira aho ngaho ikindi niba hari abajya bafatwa nk'aba bane bafashwe nk'uko inkuru ya Tarifa ibivuga hari inzego z'umutekano zigira uburyo bwinshi zikuramo abantu amakuru bakaba bashobora kumenya n'abandi buriya narabikubwiye hano ho baba bisemeye hano kwica umuntu ku manywa nta n'umuri busigare n'uwigeze kwiba mu myaka itanu ishize ahangaha bari gufata ahubwo ikibazo ni uburyo biba biri bukorwemo kugira ngo kuko ibi ngibi ni ibintu bigenda bikora aba buzukuru wa shitani baje kuko bakurikiye abamarinde bumva ko hari itsinda ribanyabugugu ry'abantu bagira nabi n'abandi bati nawe ushyize utakora ese marinda cyavugwa cyane marinda ntabwo kivugwa cyane ntabwo bakivuga ntabwo kivugwa cyane kuva uri aho ejo nanyuze nyabugogo mbona abantu baryamye mu byatsi hakurya y'umuhanda hano kwa mutangana gutya mbaza umuntu twari kumwe mu modoka arambwiye ati bari ati ni babandi bari abamarine ati ubu ngubu bategereje ko nko ku mugoroba hagera imodoka zije gupakurura zije gupakira bakabafasha atu union mirimo yonyine babifitiye hanga ya abenshi bani ba biribwa kugenda ku modoka kugira gute ariko bira byo kwambura umuntu telefone nzembe gusa naho byagabanutse cyane mu mujyi wa Kigali ya ubwo rero polisi ikorera Kigali ni polisi ni imwe yimwe nange nibyo rero ni imwe amabwiriza namwe amabwiriza yakuyeho bano cyangwa yabaciye intege ni nayo amabwiriza ashobora guca intege abuzukuru agaca intege n'undi muntu wese utekereza kuba yakora itsinda nk'iryo ngiryo kuko ni ibyo ry'ikintu igingo ryatangiye by'aba republika rega n'aba republika kabigasekwa nk'akeza gusa umuntu avuye guhaha mu Rwanda No, en plus ahantu nkari hafi ya Congo. Hafi ya Congo. Oya, Rubavu ni n'umujyi w'ubukerarugendo. Usumba n'abantu benshi cyane. Mu gihe rero ibintu bimeze gutya. Ntabwo ari sawa kabisa. Ariko ni ibintu bimaze igihe muri Rubavu ku Kivu, umuntu arahagiye ngo bahanyibiye, nagize gute. Sinzi niba ari PR ngo yigize biba kamera. Nigize mbona inkuru y'umukerarugendo ngo ari waje mu mikino yari. Yego, ubanza ngo ntabwo turaharubona. Niba rukaraba. Umukozi w'akarere akusaba mugane. Rubavu umukozi wa karere ufite sitati umukozi wa leta akajya kwiba umukerarugendo so ni ibyo rero muri make ubwo polisi nyaboneka aka kantu ntabwo kaba gatuma amanota aba meza ariko ntitugaye polisi
shire ikibazo kuri polisi gusa natwe abaturage twirebe kuko abo biba ninje baza bava muri twe bava muri twe ninje baza kugura muri botike bataha mu nzu nkodesha bagira gute ya abantu bose bagakwiye kureba uruhare rwabo mu kimuri kibazo kuko ntabwo abangaba bakora ibi ngibi ngo bataye mu ijuru cyangwa bataye kuzimu n'ubundi bataha muri karitsiye izi nzego nazo ariko mu bijyanye no gukaza umutekano no gukoresha inama nyinshi abaturage babibutsa gutangira amakuru ijisho rya kuba ijisho rya mugenzi ibintu rwose muri Rubavu bihabwa imbaraga zifatika ya reka tujye twihanganisha ariko umuryango wagize ibyago tunahumuriza rwose tunahumuriza abanyarubavu bose umubyeyi ngo yitwa niyo kwiringirwa sifa Imana imwakire sifa nze gusoma inkuru yo kuri bwiza urebe ikintu teye ubwoba ubuhamya bw'abaturage hariye kuri bwiza ati igihugu kirarinzwe ku mbibi zacyo ariko abarimo imbere ibibazo nzamura yes ngiye kwiringira sifa y'urubavu kandi hebe iyi nkuru ntabwo nayo babonye ndi akabiri bakoze sa umwe mu baturage baganiriye na bwiza kuri iki kibazo harimo Imana izabaha isanzwe atwara abantu kuri moto bemeza ko ari mu bagerageje gutabara yabwiye itangazamakuru nibyo yatubwiraga uriya muvandimwe inaha batubitse mu ubwoba bo bagizi ba nabi ku buryo ntashobora kurenza saa 12 z'umugoroba ntaragera mu rugo ikidutungura ni uburyo niyo tugize abo dufata tukabajyana kuri polisi bahita barekurwa uruhare rw'abaturage baba barukoze yakomeza avuga ko nta muturage ukibasha gutabara mugenzi we mu gihe abagizi ba nabi bagihari kuko n'utabaye usigara uri mu kaga ubu uyu mumotari wacanye amatara nawe ashobora kuba ari mu kaga nijoro nta muntu wigeze kuranga ahantu batekera kanyanga kintu hari akandi kantu ngo barakeka ko abo bagizi ba nabi baba bakorana n'irondo kuko iyo baritabaje ririruka aya buri yase bavuga ko bakorana ahubwo irondo rya bari abanyabwoba naryo rya bari tinya ababuzukuru irondo rya bari tinya kandi kindi no kuvuga ko baba bakorana nabwo umuturage ubivuga nago ahita umukira yiteka kuko twagiye tubona kuno abantu bajya mu irondo baba bameze ubona kenshi bava mu bantu ahanini na baba barabuze icyo bakora muri karitsiye ahanini bitewe na discipline yabo uyu hategeka Imana ni wamubwiraga rero yagize ati byabaye bikiri mu masaha ya kare aha tubayeho mu bwoba imbere mu gihugu kubera abagizi ba nabi kandi igihugu cyaratsinze urugamba rw'amasasu akomeza avuga ko leta ikwiye gushaka umuti urambye kuri iki kibazo cy'abagizi ba nabi bahora bahohotera abaturage ndetse bamwe bakabiburamo ubuzima nibaza nk'umuturage uvuga ngo ikibazo kiba gihari uvuga ngo tubaza abanyerondo bakiruka kandi mu gitondo akaza kumwishyuza ay'umutekano kiba ari ikibazo yagira ngo twayivaho tukareba izindi urabona ko ni igikuba cyacitsaga hari inzego nyinshi biragaragara abo twizere ko wenda ari uwanyuma batwaye ubuzima byaba ari amahire Perezida Kagame yashyigikiye kandidatire ya Raila Odinga muri komisiyo y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe iyi ni inkuru twari twagarutseho ubushize ubwo Odinga yahuraga na Ruto na Museveni akavuga ko ateganya no kuza mu Rwanda kuwa gatanu yari ari mu Rwanda yego ku itariki 8 z'ukwa gatatu biro by'umukuru w'igihugu byatangaje ko bahuye Perezida Kagame rero mu kiganiro ya televiziyo ya NTV muri Kenya yemeje ko ashyigikiye kandidatire ya Odinga ati Odinga ndamuzi nzi urugamba yanyuzemo mu 2018 ubwo nari umuyobozi mukuru wa African Union yari intumwa ishinzwe ibikorwa remezo ati yakoze akazi keza kandi yarakumvaga ako kazi bityo tuzamushyigikira kandi tumwifuriza ibyiza tuzamushyigikira no mu gihe azaba yaragezeyo yarabaye nyine umuyobozi w'iyo komisiyo ya Afurika yunze ubumwe kugira ngo azagere ku ntego Afurika igere ku ntego kuvuga ngo iyi ngiyi ni initiative ya East African yose kuko umuntu agomba kuvanga uhari ubu ngubu aturuka muri Afurika y'Uburengerazuba muri Chad heka nta n'uwo duheruka muri aka karere uhari nawe ibyo rero Perezida Kagame niwe yagombaga gushyigikira Odinga cyane none uko avuga ko bakoranye anamuzi ya u Rwanda na Kenya nibwo ubona umubano umeze neza ushize ubwo
Ruto yari mu Rwanda basinye amasezerano n'imikoranire no kuvuga ngo niba president Ruto yari meye kumushyigikira na Kagame no bagakwiye kujya bona we yagiye mu mujyo wa bandi president ba Afrika bemeye kumushyigikira ya Odinga rero ya nibi ngibi kuri Odinga tumufurize kuzahacana mucyo kandi agakora kurusha wazabasimuye tukabona Afrika itera imbere nkuko president Kagame nawe yivuze ati tukabona ibikorwa bikomeye. Ya. Hanyuma sendika z'abakozi mu Bwongereza zinjiye mu mugambi wo kwitambika kohereza mu Rwanda abimukira. Izi sendika z'abakozi mu Bwongereza ziba zihuriza hamwe abakozi ba leta n'abakozi bo mu nzego z'abikorera cyangwa zigenga. Ni sendika hano mu Rwanda baraziza hano mu Rwanda zimiye. Se hariya ni sestral nyinshi ni sindika z'abakozi kuzijyamo biba bifite inyungu zabyo ni yego. Aba iyi sindika rero z'abakozi bo mu Bwongereza ziravuga ko hari abakozi bo mu nzego za leta nko muri za minisiteri y'umutekano n'izindi minisiteri zizagira uruhare mu kugira ngo kigikorwa cyo kuyohereza abimukira mu Rwanda gicemo. Abavuze bati bashobora kuzabikora atari ku bushake bwabo ahubwo ari ukubera igitutu cya leta. Cyangwa atinya hari kuba sinzi niba mu Bwongereza ashobora kubikora atinya gutakaza akazi nibyo nkubwira ubwo rero izi sendika zavuze ziti umukozi uzakora ibyo bintu natwe ubwacu tuzabimuhanira dukurikije amategeko ya sendika ariko bakeneye ubuvugizi kuko nanone batasizugura inzego zibashinzwe. Abakozi bakeneye ubuvugizi. Sendika rero ziravuga ziti tugomba gukora ubuvugizi. Kuvuga ngo sendika yo yanze ko abanyamuryango bayo bivanga mu bibazo bya politiki bihari. Kuko sendika hari hari amashyaka abiri iriri ku butegetsi n'irindi bihanganye. Rimwe conservative na Labour Party. Na Labour Party rimwe rivuga ngo turabohereza mu Rwanda. Irindi riti mwebwe ibintu byo kohereza abantu mu Rwanda muri kuduhombya muri guhombya igihugu. Ati mubarekera aha ngaha ahubwo mushake ikindi gisubizo. Ati ayo mafaranga mu Rwanda mwagakwiye kuyakemuza ibibazo byaba bimukira baza. Urumva rero aha ngaha sendika igiye hagati y'ayo mashyaka abiri ivuga ko abakozi igomba kuba umuvugizi wabo. Ikintu cyiza cyane kuri iyo ibaruwa rero iburira guverinoma y'Ubwongereza kuri icyo kibazo yohererejwe minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu James Cleverly umuherutse mu Rwanda. Yego mu gihe haburi cyumweru kimwe ngo umushinga w'itegeko ryo kohereza mu Rwanda bimukira batubahirije amategeko binjira mu Bwongereza usubizwe mu nteko. Ngiye gusubizwa mu nteko kuko House of Lords abo twakwitiranye na Sena ejo bundi barabunenze bagaragaza ko ari bikwiye kuba byakosorwamo birimo ko ingingo ikomeye yuko iryo tegeko rigomba guhuzwa n'amategeko mpuzamahanga Ubwongereza bwasinye bwashyizeho umukono. Kuribuka ko bwa mbere indege abantu banayirimo urukiko rw'i Burayi nirwo rwanze kuri iyo ndege ihaguruka rero bagiye guhamunarizinga ayo mategeko nibyo House of Fraud yasabye ngo rero ni ikibazo kureba ko ibyo bintu bizakunda. Ni ibyo ngira ngo nta kindi gishya cyari gihari uretse izi sendika zitambitse hagati y'ayo mashyaka atavuga rumwe kuri iki cyemezo. Sendika ikavuga iti rwose abakozi bakwiye ubuvugizi kugira ngo atazagira uwirukanwa mu kazi cyangwa kubera ko atabyumva. Si bihari ikindi nibyo ngibyo no gutegereza tukareba icyo abo badepite bazemeza mu gihe uzaba usubiyemo niba ritora none wa favere bizaba biri mu nzira nziza gusa menya rizongera rigasubira n'ubundi muri House of Lords kandi House of Lords yo igaragaza ko sa naho ariko uko igihe kigenda gishira na leta ya Sunak nayo igenda ikora lobbying inabwira abantu uburyo iki bintu byakunda. Tugiye muri Uganda. Ese Rashid betting? Oya. Ni haramu. Sibyo no kuba ari haramu. Sibyo no kuba ari haramu. Ibi bintu ntago bimbamo pe. Kujya intego hano niyo yaba intego isanzwe n'undi muntu. Nakinnye rimwe umukino w'amahirwe. Bino bintu byitwa piramide. Ariko my friend. Piramide harya buriya ni bimwe biba bimeze. Ni bya bindi bakubwira ngo uzana kanaka ngo umuzanye ngo ukabona ibihingu ugashyira amaya. Ariko biriya bintu. Warariwe? Ofe njye nari maze kugaruza yanjye ariko nababajwe nabo nari narazanye. Erezuma ko bari abantu bakerebutse bumva bagahita babona nyine ko ari ibintu. Ariko biriya ngo bigira. Biriya ngo iyo ukibimenya bigitangira mukajyamo ngo ni sawa. Nanjye nari nagiyemo mbere bigitangira. Ariko mbere bimaze imyaka itatu ingahe ngo ukajyamo. Hari n'uwahoze abinshishikariza hano kuri studio nabonye watangiye kuyarya yahoze yanyereka kuri mobile money ariko biriya bintu biri cheap. Biri cheap byatari. Nibwo bwa mbere nari mbikoze ariko navuze ni ikintu cyose utakoreye kitavuye mu mbaraga zawe mu bwenge bwawe ibintu biri cheap. Ngiye rero buriya kujya kubetinga.
Uje ubona abantu bimanika banagira bati kubera ngo ikintu cyamuriye bya bindi bitwa ngo biryabereze nibiki. Ari umuntu nzi abaho ibyuma by'abashinwa byemera inoti za 5 gusa. Bibahe. Ndabonaga kimironko byari byaramusaje neza byaramunanije gutunga ubwo byarageze gute ariko amaze nk'umwaka. Yarabihagaritse kandi ubwo bari stable ariko hari umuvandimwe uvuga ngo niba hari ikintu niba hari droge yamunaniye yamubereye ikibazo ndi byuma hari umuvandimwe twari kumwe n'umugoroba ahantu twari twagiye gusura umuntu ku bitaro dutashye arambwiye ati nanjye mbeti nyinga rimwe mu cyumweru ku makipe ariko urumva ibi bintu byo kubetinga impamvu bigenda binakura biri mu bintu byamamazwa cyane nibyo nka radio mu Rwanda nari ngiye kubikora sport amakuru y'imikino inyinshi zamamaza ibi bintu kandi bakanabivuga bari wenda nk'uko ikipe yawe ya Arsenal n'imirakine ni yange yitwa Man City bakavuga ati iragitsinze baba bungu bari kwamamaza barangiza bakavuga ngo premier betting kongo bw'ibintu ibindi ko tuvuge dutaruka tutaza kwica business z'abandi ibintu none se na leta nibi bishoramo leta nibi bishoramo no kuvuga ko ya na mpamvu ko ariko abantu bakerebutse ni bakaje bakora leta nabizi hari company ni nzozi ni leta sifitemo imigabane leta ifitemo imigabane nge ntago izi bintu byanatumye nanga ibintu byo kureba mu match kuko ujya kureba match ukabona umuntu abantu barimo bara pare bafite udupapuro nabirebaga nkavuga ise abo bantu bari kureba match bandika bagira ukabona umuntu ntakurikiye match arimo aranaliza ntabwo abantu bashyigoherwa ntabwo umuntu betinga bararyoherwa n'umupira kandi njye abafana ikipe ya betinze kwitsindwa yatsinda kugera ishimwe ku kipe afana yatsinze akababara kwigurishije amafaranga ya ariko nibwo buzima ibi bintu rero impamvu tubivuze nuko abanyeshuri 1000 bo muri kaminuza ya Makerere ngo batekwe ishuri na betting kaminuza ya Makerere ariko yego hari umugande nzi w'inshuti yanjye ashobora kuba dukurikiye ubu ngubu bari muri Uganda ariko yahoze akora hano mu Rwanda ibikoresho yari afite mu nzu byose yabikuye muri betting yari afite ibibanza bibiri Kampala yakuye muri betting oya bibaho ngira ngo bashobora kuba akina betting nyine n'amakino imikino y'amahirwe je de hazard hari umuntu ukora bigakunda rwose yego kuri uyu wa gatatu Professor Barnabas Nawangwe uyobora kaminuza ya Makerere ubwo yari mu birori byo gushimira abanyeshuri bitwaye neza muri iyo kaminuza yavuze ko buri mwaka kubera kubura ubwishyu bw'amafaranga y'ishuri kuko baba bayajyanye muri betting abanyeshuri 1000 bi kaminuza bati ishuri Makerere ukamenya kuri muri kaminuza zikomeye muri aka karere kuba no muri Afrika I think kuba byonyine wiga Makerere ukayikorwamo no kubetinga yari ikibazo gikomeye cyane yavuze ko bakoze ubushakashatsi nyuma yo kubona ko abanyeshuri benshi bari guta ishuri bitewe no kubura ubwishyu Minerval kandi baba bavuye mu rugo bari iki cyaba gituma abanye none ubaze uyu nguyu ni umunyeshuri ushobora kuva kurangiza kaminuza agahitaza akwa umuyobozi ya eh Makerere ushobora rwose ukazuka mu muyobozi ukamuyobozi muri leta ukamuyobozi mu nzego z'abikorera ugashinga kampani yawe ikomeye kuko ubwenge n'ubuhanga bufite aba banyeshuri rero ngo bagira batya bakajijisha ababyeyi mu gihe cyo gutanga impamya bumenyi bakabazana ku mashuri bazi ko bagiye kuzihabwa bahagera bakavuga ati ariko wowe turagutarishije ntabwo yishyuye utaranize baba barakoze ibizamini se mu bimiro ni uta ni ukujijisha umubyeyi akamuzana akamwicaza ibi rero ariko nta ikibazo yese tukibonye muri Uganda ariko no mu Rwanda kirahari cyane mu Rwanda se muri kaminuza mu buzima bwose mu buzima bwo ko buriya ariko yego bya kampani biri ahantu bikorerwa hafungurwa kujya mu gitondo kuva mu gitondo kandi abantu baba barimo hakora 24/7 hari yagenda bizi abantu baba barimo hakora 24/7 kandi buri saha abarimo abantu kandi buri ibintu bya betting nibyo bintu bigira meni ndende nyamone igipapuro cyo kireshyo oya reka nana kirya cyo mu isomo cy'ipe menshi usangamo ibyo kubetinga amakarita byo kubetinga amafarasi ukanga muri mweze ama televiziyo abarimo bari ibintu byinshi bafite meni ibintu byinshi kubyo utageramo nawe ngo ubure icyo ushyiraho nigize njya gusuhuza umukobwa w'inshuti yanjye ubikoramo hano Kicukiro Sonatube ndamubwira se ko mfite ibiceri desa nanjye wa betting yarambwira ati niba uri umuntu uzi kuri serious utazigera na rimwe utekereza no kubetinga ahita nsunikira ibiceri atakira ibiceri byawe ibibazo bikomeye cyane urumva urabona leta yagerageje gushyira ibintuza ibiryabarezi buriya uzi ko ibiryabarezi
iki kigo gishinzwe ubuziranenge yego RSB nacyo cyashyizemo akantu kacyo kubuziranenge kureba ati koko kirayatanga cyangwa ntikiyatanga numvicyo kiyo yego yego iki ryabareze gikora ngamye igiceri eh iki ryabareze gikora mu Rwanda ubu gifite ubuziranenge rwose ubu gifite ubuziranenge akabigaseko nk'akeza kabisa gifite ubuziranenge abakunzi babyo rwose bajye bamenya ko gifite ubuziranenge iki kurya ntugishinje ngo gikoze nabi niki yaguha ntuvuge ngo kiragukunda cyujuje ubuziranenge bwa RSB. Iyi mikino y'amahirwe rero ngo ni kimwe mu bibazo byugarije intiti za kaminuza ya Makerere dore ko mu kwa gatanu k'umwaka ushize umunyeshuri yahuye nyuma yo gushora Minerva yose muri betting agacyura umunyu. Harya hano nyabwo umuje ubundi basanze nawe. Yaravuzwe ko bishoboka ko bamusanganye pare. Yari yaruzinze. Ibi bintu biri no mu biteza amakimbirane mu miryango ngira ngo wigeze uko muza kuri uwo muntu ufite urugwari warabaswe n'ibintu nk'ibi. Oya none se uzarebe hari umumotari bamwita Papa Messi. Umumotari uzwi cyane. Najyaga mwumva hamagara kuri radio. Ya. Sizize gutanga ubuhamya bw'ibintu betting yamukoreye nawe. Ntwaye moto imyaka myinshi cyane ko nta kintu nigeze ngira ko kubera betting. Umugore we nawe akavuga. Yo. Ariko ubwo nyine kumwe aba psychologist benshi bo gusobanurira abantu kuko ikindi kiyobyabwenge gishasha cyadutse. Kandi gikomeye. Gikomeye hari n'uwo nigeze gusanga iremera kuri company imwe ibikora na wasana ushaka kuyigaragambya aho ngo yandiye menshi ndabyibuka ahubwo iyo nkuru ndumva hari umunyamakuru wayikoze twakoranaga menshi hari n'uwo nigeze gufasha kera bamwambuye banze kumuha yo yatsindiye icyo gihe byari 1800 bikoranye na gatera w'umusingi baramwishyura birangira uko nkuko narwo nigeze kongera kumuvugisha. Urumva haba umuntu utubazo twinshi cyane ariko usanga y'abantu basaze bari kuvuga ngo amafaranga mwaturiye ni menshi mugira icyo mudufasha dore batwirukanye mu nzu. Ikibazo bari ububwira barase ababwira nibo bafite aho bahuriye nabyo. Oya none se. Barana abakozi babyo gusa nabo. Bafite ibyangombwa byemewe n'iki. Agara abashoramari babyo. N'abashoramari babahari. Babahari muri ziriya. Ni company z'abanyarwanda zihari. Oya ndavuga uriya muntu ababwira ngo mwaturiye menshi muduhe natwe tujye kwishyura bose bino bintu ubundi nanjye kuvuga ikintu ariko cyasana nabi nanjye kubona hari igihe bishobora no kuzajya bikurura amakimbirane hagati y'izo kampani n'abakiriya bazo niba bageze ku rwego rwo kujya kubabwira ngo muduhe namwe mwaturiye menshi bakora baba bafite ibyangombwa byemewe n'igihugu gifite n'amategeko abigenga. I mean umukiriya nk'uwo ukuza akakubwira ngo Rashidi duhe tujye kwishyura inzu natwe turiye menshi ntashobora none no kuzaza aggressive. Si yaza aggressive inzego z'umutekano nicyo ziba zishinzwe none se ko abantu banywera amamiliyoni bakagira gute umurisha inzu iyo twayamarira mu kabari wajya ku nganda zikora ibinyobwa ngo muramwombeje mu mpe make. Hariya ninde wigeze wandikira Burayirwa ati muduhe n'abasare. Ngibyo rero ibya betting reka tujye muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Muri iyi minsi M23 ngo iri gufata uduce muri Kivu ya ruguru itarwanye. Ejo ariko twabigarutseho narakubwiye impamvu. Uduce iri gufata ubundi ni uduce turimo twabaga turindiriye ikomeye cyane ya FDLR. Ikindi ntabwo wamenya ngo ni ukubera iki kuko hari n'amakuru numvise ngo barwana ni Nyanzare ngo FDLR yabonye ko FRDC iri kuhava FDLR ijya gufata FRDC irabwira ati kumwe kudusigaho n'umuntu kujya hehe ati mujye hariya mu Rwanda baranarwana nabo wazamo inkoni babambura n'imbunda ariko FRDC iranga irirukankira basiga barabakubita urumva rero ntiwamenya ngo bimeze bite abanya ngo hari byo bumvikanyeho cyangwa gusa icyitwa FDLR cyo hari yakimerewe nabi cyane. Ntabwo ntabwo FARDC kiri kurwana cyane nk'uko byari isanzwe irwanya M23. Se byaba ari ibiki? Byaba ari ibiki? Urumva abantu niba bitwa ngo bari ku rugamba perezida akayirwa rokirita akirwa gura intwaro akirwa agira ate barangiza bakareka M23 igafata nyine ariko narakubwiye gufata nta kibazo ikibazo ni amaherezo bazashyiraho leta bazagicamo kugicamo nyine bahagire leta yabo bizagenda bite aho niba ari ikibazo gusa nakubwiye ko hari icyo bishobora kubafasha muri strategi y'intambara kuko ufata ahantu hanini ni kugira n'ahantu hanini ho gukorera
afiri zawe. Nabonye abaturage rero ngo uyu munsi bigaruriye ngo gace kitwa Mpeti muri Walikale. Nabo bahigara batarwanya. Reka ndebe mbibonye kuri Rwanda Tribune na Kamandi muri Rubero. Ya, ubwo niba ntuzi itari kurwana FRDC barigarurira henshi kuko FDLR nabo ntabwo bashobora kurwana na M23 bonyine haba ku bikoresho haba ku kigo twagiye tubona na Minisitiri w'Uburezi ejo bundi yarabivuze. Umwe mu bayobozi wa Société Civile yitwa Pinga yabwiye ikinyamakuru Rwanda Tribune ko inyeshyamba za M23 zirukanye abazarendo babarizwa muri Ndume bamburwa uduce twa Minzenze na Pinga. Mirwano kandi ngakomereje mu gace barwanye ka Kamandi gaherereye muri Vicumbi aho ni muri territoire ya Rubero muri Kivu y'Amajyaruguru. Ariko urumva nyine barwanye na Wazalendo na FDC yari hari. Muri mirwano yaramaze igihe gito. Naya buryo ngo M23 isinakoresha inama n'abaturage. Ntambara yo kazi tegereze turebe igihe abakuru b'ibihugu bombi bazahurira ariko ni intambara yose naho iri kugenda icisha make nagana ku musozo. Ubu M23 iragenzura hafi 90% bya territoire ya Rucuru irasatira Rubero mu majyaruguru na Walikale mu burengerazuba. Urumva ko deja tumaze kuvuga ko byagizura na BBC yari yabyanditse mu gitondo bivuga ko bari kugenzura 90%. Gusa aracyari ikibazo nyine cyo kumva perezida nawe igihugu kigenda kigarurwa n'inyeshyamba ari aho ngaho. Hari agace ka Rwindi bafashe mu minsi ishize nta mirwano ibaye ngo kuko igarurira byasize ikibazo mu gihe hasanzwe hari ikigo gikomeye cya gisirikare cya FARDC. Ubu rero cyamaze kwigarurirwa na M23. Urumva guta ikigo cya gisirikare yari ibintu katuza turebe icyo FARDC izasubiza. Dusoreze kwa Biden. Biden agiye kongera guhangana na Trump none bazarwana. Cya Biden usigaye yitiranya Ukraine na Israel azarwana bishoborera. Aya wari uri ku butegetsi harya hagati ya Biden na Trump harimo imyaka ine. Imyaka amurusha Biden. Biden afite 8 n'umwe, Trump afite 77. Ariko Biden washaje cyane uziko yibagiwe n'imirimo yakoze yibagirwa. Kuko ejo bundi uribuka hari byize kuvugwa ko ubushobozi bwe bwo gutekereza ari bukeya binateza ikibazo. Barvati yibagirwa yitiranya abantu, yitiranya na perezida Sisi akamwita perezida wa Mexico, agafata Macron akamwita Francois, akamwita Mitterrand n'ibindi bintu byinshi. Ibibazo bya Ukraine akabyitiranya n'ibya Israel. Ubwo rero ahanini byaje muri raporo yavugaga ko hari impapuro z'ibanga yajyanywe mu rugo. Bari kuvuga ati kuki mutamukozeho iperereza mu gihe abandi mwagiye mukora iperereza. Bakagaragaza ko yazijyanyeyo. Ubushinzwe rero iperereza aravuga ati ntago wamukoraho iperereza. Ati umuntu nta nubwo yibuka. Yibuka mama we itariki yapfiriyeho. Ati nta nubwo umuntu yibuka igihe yabereye vice perezida wa Amerika. Biden rero ako ka mama we niko kamubabaje. Ati umuntu wanditse bino bintu yatewe n'iyihe seti. Ajya kuzana mama wanjye muri ibi bintu. Umuvugizi rero wa Biden ati nta kidasanzwe ati abantu bose baribagirwa. Ati wowe ntabwo wakwibagirwa izina ry'umuntu. Ukitiranya umuntu ati n'ibintu bisanzwe. Biden kugaruka biragoye. Ntabwo nciteka ariko kugaruka biragoye. Trump nawe politiki ze ko hari abatazikunda. Trump ngenda mubona ahubwo agaruka. Cyaba ari igisebo kuko ntabwo uri umudemokarate. Ntabwo uri umudemokarate ari kuri kalibre yo kugaruka. Nibyo bibazo byose uri kuvuga yagiye avugwaho. Noneho akenshi hari igihe muri Amerika ukuntu biteye. Haza umuperezida akabanza akatsa umuriro, hakaza undi akongera akawuzimya, hakaza gutyo. Nyamara ariko politiki yabiteye cyane cyane abademokarate bakaba bazwiho kwatsa umuriro hirya no hino ku isi. Ariko urumva kugira ngo umudemokarate akore manda imwe cyaba ari ikibazo. Gusa twari twabonye ko abantu bakomoka cyane harya si wese ntiyari akoze imwe Trump. Ariko nyine azabagarutse gusoza indi we ya kabiri. Ikibazo azaba afite. Mese Biden azagaruka kuko ari indi. Ntiyaba yagaruka. Saba ari ikibazo. Wowe wari uvuze ngo waje ubona. Nawe muze mbona abantu bo mu idini rya Isilamu benshi n'abarabu bavuga ko batamushyigikiye kubera uko yitwaye mu kibazo cya Israel na Hamas. Ariko nyuma aza kubegera babwibere ku buryo baramushyigikira ko nibo benshi mu gice cy'abademokarate. Ako urabona ko uko nawe yagiye akora mobilisation no kwiyamamaza.
uyu nagi ureba amaporo akora bwabuntu bugaragaza ko amatora azagenda mbere harusanga yongeye kuzamuka ugasanga yongeye kumanuka Trump nawe tuzareba bizaba bikomeza bari amatora akomeye kandi Biden benshi bakamushimira ko hari ukuntu ubukungu bwa Amerika yabugize stable cyane cyane birabijyanye no kubabarira abantu gukuriraho gusonera abantu biziranguzanyo z'amashuri iki ya hari ukuntu bavuga ko muri Amerika imbere mu gihugu yaba byaragenze neza no kwihangwa ry'imirimo bishya ku butegetsi bwa Biden. Ya mu mpeshyi y'umwaka rero nibwo Biden na Trump bazatangazwa ku mugaragaro nk'abakandida b'amashyaka yabo mu nama nkuru z'ayo mashyaka abiri. Ariko impamvu twari tuvuze ibintu uko leta enye kongeraho territoire imwe hamwe nabo mu ishyaka ry'abademokrate baba mu mahanga. Kuwa kabiri nibo bwaratoye mu matora y'ibanze bemeza nyine Biden. Trump nawe uribuka ko Nikki Haley yavuyemo yaramurekera mbwira ati ikomereza. Yego urumva bisa nkaho bombi aribo bagiye kuhatana ni nabyo mpamvu umuntu uzatangiye uvuga mu ngingo z'ingenzi uvuga uti ni umukino wo kwishyura kuvuga mbere Biden yarakubiswe ntiyemera andi nabwo byamuteje ibibazo Trump yarakubiswe ntiyemera abwira abayoboke be ngo bajye muri Capitoli uribuka Nancy Pelosi wari umumereye nabi ni na manda yayoboye bwa mbere itaragenze neza bashaka kumwipicinga kumukuraho inshuro eshatu akagenda rusimbuka kubera ko muri sena ba Republika babaga ari benshi ariko ubu ngubu n'umugihe yabagarutse agatsindwa ngo nkeka yakwemera mugihe yabagarutse agatsinda noneho uburyo yasabye abademokrate ndetse abantu bakwitega kuko nkeka nta Trump we kuvuga ebana ni ibintu bishya no gukora ariko burarakora yarakora nawe gusa nyina nahoze mbona bavugamo ko ashobora kuzashyira imbere politike yo kubaka rwa rukuta kurinda cyane politike y'abimukira baza muri Amerika akongera akazana na cya kintu cya Make America Great Again American First. Ni wana kubwire nyine ko ntago nageze mu mukundira Biden bambe Trump. Trump we yarahageze avuga ngo icya mbere na Amerika n'umunyamerika ati byo kuba umupolisi w'isi mbivuyeho. Niho rero hagiye haza umuntu tuvuye twinshi hano ku isi buri wese akumva ko yagera kuko na perezida w'u Burusiya Vladimir Putin aherutse gutangaza ati isi Amerika nayo yaratakaye nta isi nta mupolisi ikigira buri wese asigaye akora ibyo yishakiye mu gihe rero yari ari na perezida nibwo hirukanywe abimukira benshi muri Amerika ubundi se bajya gukora icyo bajya bagume wapfo ahubwo Trump ngiye numva ari we sawa ninde se ukwiye kuba umupolisi w'isi ninde ukwiye kuba umupolisi w'isi none se akajagari bateje gakeneye noneho umuntu uzacungana no kubishyira ku si bose bagateje abanyamerika baragateje n'ubu rero bari kwigarura nyine bajya byarabarenze zikeneye umuntu uzakabigarura uravuga ngo bimukira baba bajya he bashaka ubuzima asanga abo muri Mali no muri Burkina Faso bagiye kugaruka ariko urumva ntabwo bari byiza aka hari hantu bitandukanye igihugu kirakize gifite ibintu byose nuko ajya ugenda avuga ku bintu abantu bavuga nta gihugu kidakize nta gihugu kidakize hari igihugu se kirya ku kindi kiri kukigaburira si hari nta bihugu bitunzwe n'inkunga 80% 90% zimuga z'amahanga ako gacumi nangize ngo ni 100% ku buryo ikintu cyose utega se buri Haiti si kwimeze cyane usibye n'igihugu urugo rwe hari umuntu ntiya urugo ntirwatunga urundi ariko se rwarugurira amasafuriya n'amasahani yo kuriraho hari ivugurura ese undi batabatunze bapfa batabatunze mwapfa batabatunze mwapfa ntabaho nabi ntakiba ariko mukabaho ariko kubaho nabi yego wowe nkunda kuguhingira za biriya bihugu byawe by'ibinyagitubu ugere bakuntu abaturage babyo babayo hoya ahubwo ni uko konsoma media zibigaragaza nabi nyine nawe muzakireho izanyu zibigaragaza neza Putin nabonye ko Carson yagiye kumuha interview Carson akaba ngo ni igicucu ariko n'ubu n'amakuru yose ubona uyakura muri izo media aba mabi aba meza hari izindi urabona zivuga ngo twebwe dufite ibindi tugaragaza bibera ku isi aho bitangarizwa ni muri media ni ibinyamakuru bimwe n'ubundi usoma ureba nibyo bitangaza inkuru zabereye muri Korea zigatangaza ibyabereye muri Amerika gusa muri Korea ho biba bigoye ariko naho amakuru araboneka kuko bivugwa n'abahavuye nta muntu wigira umuntu ahubwo se abahavuye ko nabonye bavuga ko kimeze neza bavuye gute se hari abatipe babiri bafite amakampani basigaye bakora bashinze hano mu Rwanda
uyu munsi arahaguruka akajyayo akongera akagaruka none se urumva ngo atari ubutegetsi numva yavuga ngo kibizi ni umunyarwanda ntabwo ari abanyakoreya y'epfo yarugurutse ari n'abanyarwanda gusa ni n'uwo muri Koreya y'epfo wamubwiye ko Koreya y'epfo ari paradiso Koreya y'epfo twe turi kuvuga yaruguru oya nabyombi nyine ndi kukubwira zombi zombi ni yaruguru ari paradiso waruguru niwe nakubwiraga babiri bari hano mu Rwanda bafite kampani noneho uwo muri Koreya y'epfo anariyo tujya tunavugana rwose oya yambwiraga y'epfo ariko abo baruguru nabo bakambwira ko nawe ari sawa cyangwa se bagereranyije neza erega sawa ufite ikintu ugereranya nacyo ufite ikintu ugereranya nacyo rashireka tugende katugende twifuriza abantu umugoroba mwiza ya ngira ibihe byiza Kasti wakoze yakoze na mugenzi wacu Eric Nshimiyimana waduhaye inyunganizi muri iki kiganiro naho ku munsi w'ejo binyamakuru n'ibitangazamakuru none ariko tushaka kuyasesengura cyo bahantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango mukuru no Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye ru ese Kongo yahise yishyurayo nayo iracyafite ibibazo byo Kongo ariko nta nubwo yiyumvamo East Africa kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda.